Bakunzi b'ikiganiro umugore uzana impinduka turongeye turabasuhuje twizeye ko muri amahoro natwe turi amahoro turashima Imana. Uko mubona rero uyu munsi imbere yacu mu kiganiro umugore uzana impinduka tubazaniye imbuto murazibona dufite ironji, amatunda, pome na gros michel ya mineke minini na watermelon. Ibi rero tugiye kubivanga mbere ku buryo wabivanga bikagira imbuto kandi bikaba byiza cyane iyo umuntu abireye bikamugirira akamaro ugaha abana cyangwa se ugaha abashyitsi cyangwa se nawe ubwawe uri mu rugo ukaba wazivanga ukazirya ukamererwa neza. Ngiye kuzivanga rero mu kanya ndagaruka mbereka uburyo ziba zisa kandi n'uburyo ziba zimeze neza kurushaho. Uko mubibona rero murabona ko ari uruvange rwiza cyane nababwiye ko ari watermelon na n'umuneke munini gros michel ubundi abantu akenshi bazi ko desert akenshi ikoreshwa na turiya tuneke duto y'akamara ariko na gros michel nayo ikora desert nziza cyane aho uzayigerageze na pome n'amatunda waba udafite pome ukavanga ibindi bisanzwe biboneka hafi aho ngaho murabona ko ari ibintu byiza cyane aho uri nawe ubigerageze waba ufite abashyitsi nawe wabyikorera waba ufite abana bato nko nababwiye mwabibakorera bakabirya ni ibintu byiza cyane iyo byavanze bigira intungamubiri cyane. Murakoze rero mu kiganiro umugore uzana impinduka naho ubutaha mwari kumwe na Mutesi Yvonne. Shalom.